Witwa nde? Ganza Arike. Hanyuma gukina muri Academy ya Beta Future Football Academy byakumariye iki? Yaneje imbere. Gute? Byatumye nzamura urwego rwanjye. Hari umuntu wanyu wenda waba warakuyeho gukina umupira? Papa wanjye. Witwa nde? Mafisango Patrick. Kwera mu defenseur se we ko uri umuzamu? Nge washakaga kuba umuzamu. Fuza kujya ku rwego rw'uhe muzamu mu Rwanda ninde muzamu w'icyitegererezo kuri wowe? Hanyuma ku isi ninde muzamu ubona w'icyitegererezo ku byo uvuga ati mbaye nkuriya muzamu mvuye muri Beta Future Football Academy byanshimije? De Gea. De Gea.